Reka twongere tubasuhuze abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima, ni ikiganiro cy'ubuzima gifite ibice bitatu bitandukanye, aho harimo igice tuvuga ku ndwara, ibimenyetso, ikizitera, uburyo umuntu yazirinda, ndetse n'inama za muganga w'inzobere mu bijyanye n'iyo ndwara twavuzeho. Hakaba n'igice cya kabiri cyitwa tubimenye, aho tuvuga ku bitaro, igihe byatangiriye, intego byari bifite, ubwishingizi bikorana nabwo, serivisi bifite, n'ibindi bitandukanye byinshi byerekeranye n'ibitaro. Nk'uko mubimenyereye, tumaze kumenyerana mu gice cya gatatu cy'ikiganiro ubuzima buzima, aho tuba turi mu gice tumenye umubiri wacu. Ubu noneho tumenye umubiri wacu, mushaka kwibaza ati mbese ni uruhe rugingo cyangwa ni iyihe organe tugiye kuganiraho? Kuri uyu munsi rero tugiye kuganira kuri organe yitwa igifu. Ushobora kuba wumva byinshi cyane ku gifu ariko utari usobanukiwe uburyo igifu giteye ndetse n'imikorere yabyo. Igifu ni organe ifite akamaro gahambaye mu rwungano ngogozi, ariyo bita appareil digestif. Igifu kikaba kigizwe n'imitsi. Ikaba ari organe igizwe n'imitsi. Imitsi niza ifasha kwikaya, icyo bita concentration, kugira ibashe gusya ibiryo ndetse ikore n'ibindi bitandukanye. Ikindi ushobora kumenya ku gifu ni uko igifu cyakira ibiryo biturutse mu kanwa binyuze mu muyoboro w'ibiryo, kikabyakira, noneho cyabyakira kikabasha kubikoramo igikoma ndetse n'ibindi bintu bitandukanye ku buryo umubiri ushobora kubyifashisha. Ushobora kwibaza ati mbese nanone mu gifu cyacu niho haboneka icyo bita absorbation. Absorbation ni cya gihe umubiri uzaba uri gukura za proteine mu biryo twariye kugira ngo ubashe kuzikoresha. Igifu nk'uko tubonye ko gifite inzira ituruka mu kanwa ikagera mu gifu, noneho hakaba n'indi nzira ituruka mu gifu ikagera mu bura. Buri nzira yose ifite urugi, icyo twakwita nk'urugi valve cyangwa sphincter, ni nk'ingufuri. Noneho nk'inzira iturutse mu kanwa kugira ngo ugere mu gifu ugera kuri porotayi cyangwa ku rugi, niko twabyita, ariyo bita cardiac sphincter cyangwa esophagus sphincter. Noneho aha ngaha iyi nzira, nk'urugero ushobora kwibaza ati mbese iyi nzira bigenda gute? Iyi nzira ni ukugira ngo ibiryo byamanutse mu gifu bimanutse ku cyo bita peristatic movement, bimanutse bikagenda bikagera mu gifu, bidashobora kuba byasubira inyuma ku buryo bworoshye. Kugira ngo bibashe gusubira inyuma, ni uko ya cardiac sphincter ishobora gukingura. Ari wa handi usumva nk'urugero ushobora gukora mu muhogo ukumvura mukowe, cyangwa nka cya gihe wumva ugiye nko kuruka, iyo urutse ni cardiac sphincter iba ifunguye, rwa rugi ruri hejuru. Mu gihe urugi rwo hepfo rwo rufatanye n'icyo bita duodenum, niho ruzarekura rugafungura mu gihe igifu cyamaze gusya ibiryo byivanze na za enzyme za pepsine, za renine, na za HCL, byose byabaye nk'igikoma. Noneho rwa rugi rwo hasi rukabirekura bikagera mu ruraruto. Ururaruto hakabaheramo icyo bita absorbation, hakavamo za proteine, za nutrient umubiri uzaba ukeneye, intungamubiri ndetse n'ibindi umubiri uzaba ukeneye. Mu gihe igifu akamaro kacyo kizabikora kikabikoramo nk'icyo gikoma, ndetse ahubwo igifu kizadufasha no kubika ibiryo muri rusange. Ushobora kwibaza ati mbese igifu giforumye gute cyangwa giteye gute? Igifu kimeze nk'inyuguti ya J, kikaba kiri mu gice cy'umubiri bita abdomino, ariho hano mu nda, kikaba kiri mu nda muri make. Igifu kikaba giherereye mu nda. Mu gifu nanone hakaba harimo enzyme. Enzyme ziboneka mu gifu hakabonekamo pepsine na renine n'izindi enzyme zitandukanye, kuko enzyme akamaro ka enzyme ni ukongera cyangwa kugabanya umuvuduko w'igikorwa, ni speed up or speed down of reaction. Noneho muri rusange zikazadufasha mu cyo bita metabolism process. Muri rusange tukaba turi kuvuga ku gifu nyirizina ndetse n'aho giherereye n'uburyo giteye. Igifu kikaba gifite akamaro kenshi gatandukanye. Igifu gikora icyo bita gastric juice, gikora igikoma cyitwa gastric, kidufasha gupondaponda bya biryo ndetse n'ibintu bitandukanye.
mu gifu niho umubiri wacu uzabasha gukurira amaproteyine n'izindi ntungamubiri mu gifu. Kumva ko igifu kidufitiye akamaro gahambaye. Nanone igifu gishobora gufasha umubiri ibinure. Ibinure nabyo biviramo mu gifu, umubiri ukabasha kubikuramo. Igifu kizabasha gukora cya gikoma cyitwa shime cyangwa kayime, umubiri uzifashisha ukuramo za ntungamubiri zose. Noneho mu gifu haberamo icyo bita absorbation. Absorbation ni igihe umubiri uzaba uri gufata amaproteyine mu byo twariye. Ushobora kwibaza ati mbese ni iki nakora kugira ngo mbashe kugira igifu gifite ubuzima buzima muri rusange, ku buryo nagira igifu gifite ibibazo? Icya mbere, kurira ku gihe. Ukavuga ati yenda nimba ari saa sita ni saa sita nyine nuryagagure buri kanya, kuko nabyo bishobora kunaniza igifu. Noneho ikindi nanone, ugomba kugabanya ibintu birimo ibinure byinshi, kuko nabyo bisaba imbaraga nyinshi cyane, bikaba byananiza igifu, bikaba bishobora no gutuma n'ubwoya bw'igifu bupfuka. Ahubwo ukarya ibintu birimo iki? Birimo icyo bita fibre nk'intoryi, ibindi byose bisanzwe. Ikindi gishobora kugufasha ni ukwirinda kunywa inzoga nyinshi cyane, ahubwo ukanywa amazi. Nabyo bifasha igifu gukora neza. Gusinzira neza, ugasinzira neza amasaha yagenwe, bifasha igifu gukora. Ikindi nanone, kurya gahoro. Nshaka kuvuga kurya gahoro ukagira ngo ni iki? Ntabwo ari kurya utarya vuba vuba umeze nk'uri gusiganwa cyangwa kurushanwa. Biriya nabyo bishobora kwangiza igifu. Ahubwo iyo umuntu arya gake, birafasha. Yafashe igifu. Noneho ushobora kwibaza ati mbese igifu nk'uko mu ngingo zindi zisanzwe z'umubiri ziba zifite indwara nyinshi zitandukanye zizibasira, mbese igifu cyaba kibasirwa n'izihe ndwara? Igifu kibasirwa n'indwara nyinshi zitandukanye nk'uko twabibonye mu biganiro twakoranye na Dr. Ndayisaba Jean de Dieu, akaba ari inzobere mu ndwara zo mu mubiri imbere z'abakuze. Ibyo biganiro biri hano ku buzima buzima, aho yatubwiye kuri zimwe mu ndwara zibasira igifu, ndetse na Dr. Niyonsaba Aime akaba nawe ari inzobere mu bijyanye n'indwara zifata mu mubiri imbere, nawe yatubwiye zimwe mu ndwara zibasira igifu. Igifu cyacu tubonye ko igifu ari ingenzi kandi kidufasha muri byinshi mu mubiri wacu muri rusange, mu rwungano ngogozi. Icyo dusabwa ni ugukurikiza inama tugirwa ndetse n'uburyo twabungabunga igifu cyacu. Waba ufite ikibazo cy'ibijyanye n'indwara z'igifu, ukaba wakihutira kujya kwa muganga bakagufasha, bityo ukarushaho kugira igifu kizima. Reka tubashimire mwese abakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima, muri ab'ingenzi kuri twebwe, karyoshye ni gahora mu itama. Baba baracikanywe n'ibindi biganiro by'ubuzima buzima, mushobora kudusanga kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV, mugakora like, subscribe ndetse na share, mukabisangiza n'abandi, bityo bakarushaho gusobanukirwa byinshi byimbitse byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Mushobora no kudusanga kuri www.ubuzimabuzima.com. Mushobora no kudusanga no ku mateleviziyo dukorana nayo. Mukomeze mugire ubuzima buzima.